Nongeye kubasuhuza cyane mbifuriza amahoro ya nyagasani, mwebwe bakunzi b'Isaro TV, mwebwe muduhora hafi, mwebwe mudukurikirana, kandi mwebwe mugaragaza ko mukunda ibiganiro byacu. Murabizi rero tuba tugenda tuganira ku bintu byinshi bigiye bitandukanye, ku bintu birimo inama nyinshi, birimo ibintu byinshi bigiye bitandukanye bidufasha gukomeza kugira ubuzima bwiza ndetse dutera imbere muri rusange. Murabimenyereye rero mu biganiro bya hano mama muri kumwe nanjye Bora, aho tuba tuganira ku bintu bigiye bitandukanye. Ndashimira cyane mwebwe rero mukomeza kutwereka ko mudukurikiranye aho muherereye hariho hose. Nkwizeza ntashidikanya cyangwa se nkwizeza ko ibiganiro byacu tuzaba tubibagezaho umunsi ku munsi. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku kiyo munsi, tugiye kurebera hamwe bimwe mu bintu bizakwereka ko umukobwa mukundana ari umukobwa mubi, cyangwa se ari umukobwa udafite icyerekezo, ari umukobwa udafite avenir nziza kuri wowe, cyangwa se ari umukobwa udafite, sinzi ukuntu nabyitse, udafite urukundo. Ndakwizeza rero gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu tuganira kuri ibi ngibi, kugira ngo utazahubuka cyangwa se utazagwa mu mazi mu ruzi rwita ikiziba. Ndahangaha rero kugira ngo njye nguhe inama nyinshi ziba zitandukanye. Ikintu cya mbere kizakwereka ko umukobwa mukundana ari umukobwa mubi, ari umukobwa udafite icyerekezo kuri wowe, aguca ku nshuti n'abavandimwe, ugasanga ni wa mukobwa ushaka ko uguma wenyine, uguma wigunze, niba mutana ari kumwe ntiyumve ko wagiye, ntiyumve ko wagiye ahandi hantu, ntiyumve ko uri kumwe n'inshuti zawe, ntiyumve ko uri kumwe n'abavandimwe bawe. Agumva kuri wa muntu ugomba guhora wigunze, wa muntu uhora uri shaye, wa muntu utavugisha umuntu uwo ari we wese, hahandi ushobora kuba yenda ashobora kugusanga uri kuri telefone akabigira ibintu byahatara, akabigira ibintu bikomeye cyane, ku buryo ushobora kumva ko mugomba no kubipfa. Hahandi azajya ahora ubona yashwanye, cyangwa se ubu uzajya ubona ahora ibintu byose yabishyizemo imbaraga, yabigize intambara. Wa mukobwa rero guca ku nshuti zawe, akaguca ku bavandimwe, uyu mukobwa ni umukobwa mubi pe, ni umukobwa udafite icyerekezo cyiza kuri wowe, ni umukobwa utagukunda. Reka mbivuge gutya. Ikindi kintu kizakwereka ko umukobwa mukundana ni umukobwa mubi, umukobwa udafite icyerekezo kuri wowe, ni umukobwa iyo bikomeye uramubura, hahandi uba urwaye, ugatekereza n'umuntu wakuzanira amazi ukamubura, hahandi wenda uba ufite ikibazo gikomeye cyane, ukeneye inama nyinshi kandi inama z'umukunzi wawe ukaba wamubura, hahandi uzajya umuhamagara umubwire ko nshaka tuganira ku bintu bimeze gutya gutya, ko nshaka kungira inama, ukamubura pe, akakubwira ko nta mwanya afite wo kuba yabonana nawe, akakubwira ko nta mwanya afite wo kuba yabona umwanya wo kuza kuganiriza, hahandi tuvuge ko uba ugeze aho rukomeye, we ukamubura. Rero uyu mukobwa ndatekereza nta kintu na kimwe, nta hantu na hamwe mwazahurira, bitewe n'uko nta kintu yaba nakumariye mu buzima. Ese urabyumva gute uramutse ufite umukunzi waba ufite ibibazo ntabimenye, cyangwa se ntagire ikintu agufasha, cyangwa se ntagire n'ikintu ntanigire n'inyunganizi aguha? Rero ndahamya ntashidikanya ko nawe ibimenyetso ndi kugenda nkubwira biri mu bikwereka neza ko uyu mukobwa muri kumwe, cyangwa se umukobwa mukundana afite ino mico bizakwereka ko nta gahunda afite kuri wowe nziza, cyangwa se ntago ari umukobwa mwiza, ntabwo ari umukobwa wafatanya nawe kugira ngo mutere imbere. Ndakwibutsa rero utarakora subscribe, gukora subscribe ugahita ukanda notification, ibiganiro byacu ukakomeza ukabibona, kandi ibiganiro byacu ndakwizeza ko uzabikunda kandi bizajya bikugirira akamaro. Turacyarebera hamwe rero mu bimwe mu bimenyetso ushobora kwereka ko umukobwa mukundana ari umubi, cyangwa se umukobwa muri gukundana nta gahunda afite nzima, nta cyerekezo kizima agufiteho. Ikindi kintu cya gatatu uzaboneraho ko uyu mukobwa rwose nta kigenda, nta ntego agira mu buzima, ni umuntu uri aho ngaho ugendana n'ibigezweho gusa, ugenda nyine ibije byose akakira, ntago avuga ngo muri fiture bizagenda gutya, avuge ngo wenda se ahazaza hanjye n'umukunzi wanjye, oya uzajya ubona ibyanyu nako kanya gusa nyine, niba ari igihe cyo kujya out birangire bigaruke bigende, ntago azafata umwanya ngo yicara kuganirize ku hazaza ngo wumve intego afite, ngo wumve ko wenda se ngo wumve akubwira bimwe mu bintu wenda ashaka ko mwazageraho muri fiture yanyu, cyangwa se wumve ko akubwira bimwe mu byo yifuza mwakora kugira ngo hazaza hanyu hagende neza. Ni umuntu utagira intego, ni umuntu uri aho ngaho gusa nyine, udafite ikintu na kimwe yitaho, cyangwa se udafite ikintu na kimwe atekereza cyangwa ateganya gukora. Ikindi kimenyetso rero kizakwereka ko umukobwa mukundana rwose nta cyerekezo, cyangwa se ntabwo ari umukobwa mwiza, aragutegeka, ugasanga ibintu byose mukora ni wowe aba yagutegetse. Niba ushaka kumubwira ngo wenda se dufate nk'urugero, ushobora kumubwira ngo ndifuza ko ibi n'ibi bigenda gutya, agahita akubwira oya, njyewe
kuri njye ndashaka ko bigenda gute nta nubwo ashaka ko mujyane mujye inama cyangwa se nagashaka ko mubitekerezaho mwembi muri kumwe ahubwo aragutegeka kumva ko uko byagenda kose uko byasa kose uko yabivuze uko yabyanze niko bigomba kugenda wa musore we ndamya nashidikanya rero ko uyu mukobwa ntahantu yazakugeza nta n'ikintu mwazakorana bitewe n'iki n'iki umukobwa utumva ko umugabo ari nawe mutwari cyangwa se umuhungu bakundana n'ijambo ry'Imana yabivuge rega riravuga ngo umutwe w'umugore n'umugabo we rero bagore mugandukira abagabo banyu niyo mpamvu rero mu byo dukora byose niyo umuntu afite umugabo cyangwa se afite umukunzi agomba kumwubaha bitewe n'uko ni itegeko ry'Imana yanabivuga rero ngo watekereza nawe ufite umukunzi cyangwa se ufite umugore aragutegeka akubwira uko abyuwe ntago nagusaba nta nubwo ashaka ko munatekereza munabigiraho inama ahubwo aragutegeka gusa nyine rero nahawe kugira ngo ugenzure neza niba uyu mukobwa muri kumwe hari icyerekezo mufitanye cyangwa hari icyerekezo cy'ahazaza mufite rero ndi kukubwira bimwe mu bimenyetso bizagenda bikwereka ko uyu mukobwa muri gukundana ari umukobwa mubi ari umukobwa udafite icyerekezo ku buzima bwawe ikindi rero ikintu kizakwereka ko umukobwa mukundana nta cyerekezo cyangwa se ari umukobwa mubi aguca inyuma hahandi azaba afite nk'aba boyfriend barenga batanu cyangwa se reka tuvuge ko nyuma yawe hari nk'abandi babiri ese urabitekereza gute si uwo muntu urumva abagukunda by'ukuri cyangwa se urumva uwo muntu abagufiteho icyerekezo cy'ahazazawe ya ahubwo bari wa muntu wo kugira ngo agutakarize umwanya wa muntu ufite kugutesha umutwe gusa nta kindi kintu afite agambiriye nta kindi kintu atekereza nta kindi kintu agamije ndahamya ntashidikanya ko rero niba ufite umukunzi ukamubonaho bino bimenyetso ndabizi neza ko ndi kukubwira imwe mu bintu ushobora kubona ko umukunzi wawe nta cyerekezo cyangwa se umukunzi wawe ari umukobwa mubi rwose udafite n'ahazaza heza rero kuba guca inyuma ni ikintu kindi nanone gishobora kukwereka ko umukobwa mukundana cyangwa se umukunzi wawe nta ntego ngo nta cyerekeza gufiteho none se niba ukunda umuntu gute ushaka kumukundisha kumukundana n'abandi bantu barenze babiri cyangwa nyuma ye ukamashyiraho uwundi ntahawe rero kugira ngo ugenzure neza niba umukobwa mukundana ataguca inyuma ariko niyo yaba guca inyuma ndabizi ndahamya ntashidikanya ko nawe nturi umwana cyangwa se nawe ntago ubuze ubwenge ku buryo wakemera ko baguca inyuma rero gerageza ugenzure umukobwa mukundana kugira ngo azazanyu azabe heza niba umubonaho iki kintu cyo kuba guca inyuma rero tangira wikuriyemo akawe karenge kuko nta hazaza nta cyerekezo uyu mukobwa afite ikindi kintu rero kizakwereka ko umukobwa mukundana ahazaza hanyu rwose wapi cyangwa umukobwa mukundana atari umukobwa mwiza ni umukobwa w'umunyamico mibi cyangwa se ari umukobwa udafite icyerekezo cyiza arafuha ku buryo bukabije ahandi aba yumva utavugana n'inshuti zawe reka nguhe nk'urugero wenda se abantu baba bafite abantu benshi baziranye nabo ujya no gukundana nawe yakomenye ufite inshuti reka nguhe nk'urugero ugasanga wenda se uri kumwe agusanganye n'umukobwa runaka ugahita ubona ari kubisaragiye nta nubwo abasuhuje nta nubwo agenze gute cyangwa se yabona na nimero yaguhamagaye muri telefone y'umukobwa agahita atekereza ko ari ibindi mwari muri kumwe ukabona arakurakariye ukabona n'iki umukobwa rero ufuha kuri uru rwego umukobwa ufuha ku buryo bukabije ndahamya nashidikanya ko umukobwa nta cyerekezo afite sinumva neza niba wenda nta muntu udafuha ariko hari abantu bafuha ku buryo bukabije cyangwa se ku buryo budafite n'impamvu reka nguhe nk'urugero rero akavido nabonye ejo bundi umukobwa ari kumwe n'umukunzi we barasuhuzanya bahura n'umukobwa aramusuhuza umukobwa ahita agenda afata akaboko ka boyfriend we aragenda arakoza n'amazi ibi ngibi rero ni ibintu bigenda bigaragaza ko igufuha cyane kuko abakobwa ni ibintu bigenda bituma bamwe abahungu benshi banabacikaho rero niba umukunzi wawe afuha akagufuhira cyane nta cyerekezo afite reka nkubwire impamvu ashobora kuba abikora kuko agukunda yego ariko nanone ashobora kuba abikora bitewe n'uko azi ko ibyo nawe bimubaho hahandi ashobora kuvuga ngo akenshi na kenshi n'umuntu ufuha cyane naje gusanga ari nawe uba ufite n'ibintu bibi bibakora kubera ko naje gusanga nta muntu ushobora gutekerereza undi ibintu reka mvuge ko duhuye n'umuntu nkamusuhuza wenda ndi kumwe n'umukunzi wanjye se cyangwa se nawe bikamubaho ugahita utangira gutekereza kuki uyu muntu bameze gutya bavugana gute ahangaha ahita atekereza bya bindi akora ku ruhande akahita atekereza ko n'umukunzi wabikora rero wa musore we uyu mukobwa umeze gutya rwose ufuha ku buryo bukabije ushaka kuguca ku nshuti zawe agashaka kuguca ku bantu mwiganye n'urugero cyangwa se kubo mukorana nta cyerekezo afite mu rukundo rwawe hahandi uzakora agakosa gato agahita avuga ngo n'ubundi narabibonaga cyangwa se n'iki agahita agira gute agahita mushwana mugahita mubipfa uyu mukobwa rero ndahamya nashidikanya ko nta cyerekezo afite kuri wowe ndakwibutsa gukora subscribe wowe utarakora subscribe
hanyuma ugahita ukanda notification kuri iyo nzogera kugira ngo ibiganiro byacu bibonere igihe ubibonere umunsi ku munsi. Ndahamya nashidikanya ko mukomeza kuryoherwa n'ibiganiro byacu. Ndahamya nashidikanya ko mukomeza kubona inama nyinshi tugenda tubagira. Turi kuganira kuki, turi kuganira ku bintu bimwe na bimwe bizakoreka ku mukobwa mukundana muri iyi minsi afite nta cyerekezo afite cyangwa se nta mishinga ihambaye afite kuri wowe. Nyine umukobwa mubi rwose ni umuntu ufite imico itari myiza. Ahangaha rero niba wakunze ikiganiro cyacu kanda like kugira ngo dukomeze kubona ko ibiganiro byacu binezererwa. Ikindi kintu rero kizakwereka ko uyu mukobwa mukundana nta cyerekezo afite kuri wowe cyangwa se ni umukobwa ufite imico mibi rwose, ntabwo ajya yemera amakosa. Hahandi uzamufatira mu ikosa runaka akakuburanya hahandi ku buryo nawe ari wowe umusabye imbabazi. Abakobwa benshi yego dukunda ko badusaba imbabazi cyangwa se dukunda ko abasore dukundana bakunda guca bugufi, ariko ntiwirengagize ko nawe ubwo ugomba guca bugufi ku musore mukundana. Tugomba kugandukira abakunzi bacu cyangwa se kugandukira abagabo bacu, ni itegeko ry'Imana. Rero niba wakoze ikosa emera usabe imbabazi, nta muntu bitabona n'umuntu udakosa nta n'umuntu udashobora gukora ikosa. Sinibaza impamvu rero niba wakoze ikosa udashobora kumva ikosa. Uyu mukobwa rero uzakwereka ko ari mu mico mibi, uyu mukobwa uzakwereka ko nta kosa yemeye, uzakwereka ko afite ibindi yibereyemo. Uyu mukobwa nyamara umwitondere, kuko reka nkuhe nk'urugero, reka tuvuge ko wenda se umufashe ni urugero ari kumwe n'undi musore kandi ubasanze ahantu hari prive, ni ahantu wenda wowe nawe ujya wumva ko ariho mwakicarwa ukahamusangana n'undi muntu, ntabwo agusobanurire wenda ngo akubwire ukuntu abyumva cyangwa akubwire impamvu y'ibyo bintu cyangwa akubwire impamvu ibyo bintu byabayeho, ahubwo ahise akwereka ko ari wowe munyamafuti, se akwereka ko ari wowe ugomba kumenya ko ari wowe ugomba guca bugufi. Ntaciye bugufi ngo akubwire ngo yemere ikosa ryo kuba ari kumwe n'umuntu atagupresente cyangwa se umuntu utazi. Akenshi na kenshi turabizi neza ko biba ari byiza ni kumenya abantu benshi baba baziranye n'uwo muntu wawe. Rero niba atarigeze akwereka uwo muntu ukaba umusanganya aho hantu, ntabwo ashobora kwemera yuko uwo muntu umusanganya nawe ari umuntu runaka, ntabwo ashobora kubyemera, ntabwo ashobora guca bugufi ngo akubwire. Rero wa musore we niba ubona uyu mukobwa muri gukundana adashobora kwemera amakosa, atajya yemera ikosa ngo anarisabire imbabazi, menya ko uyu mukobwa nta cyerekezo afite kuri wowe, nta rukundo agufiteho, ndetse ahazaza hanyu nta n'ikintu haba hamubwiye. Turacyarebera hamwe na bimwe mu bintu bishobora kukwereka ko umukobwa mukundana nta cyerekezo afite. Ikindi kintu cya nyuma tugiye no gusorezaho gishobora kukwereka ko umukobwa mukundana ari umukobwa mubi rwose, umukobwa udafite n'icyerekezo kuri wowe cyangwa se udashobora kuba afite icyerekezo, ntabwo ashobora kukwereka inshuti ze. Ntakwereka inshuti ze, inshuti ziwe ziba ziri prive nyine, ni inshuti adashobora, ahantu ushobora no kumusangana n'inshuti ze agahita akwereka ko ari abantu bari aho ngaho nyine yari agezemo gutyo gusa, cyangwa se ku buryo ashobora nko kuba habaye nk'ibirori runaka akaba atakifuza kujyana nawe kubera ko ari buhuriremo n'inshuti ze. Ese urabitekerezaho iki? Ese urumva uyu muntu ari umuntu umeze gute? Ese uratekereza ko uyu muntu impamvu abikora ari iki? Impamvu rero abikora nta yindi, impamvu abikora ni ukubera ko hari ibintu byinshi adashaka kumenya. Wenda ashobora kuba yikeka ko inshuti ziwe zishobora kumubwira amwe mu mabanga yiwe utaruzi, kuko ahanini turabimenyereye ko iyo ushaka kumenya umuntu wegera inshuti ziwe, wegera abavandimwe we, nibo babasha kugusobanurira uwo muntu neza, ni nabo babasha kukubwira icyo uwo muntu akunda, icyo uwo muntu yanga, icyo uwo muntu yifuza cyangwa se ibyo umuntu yakoze akunda. Rero niba uwo muntu adashobora kukubwira cyangwa adashobora kukwemerera kukwereka inshuti ze, hita umenya ko uwo muntu hari ibintu byinshi ari kuguhisha, hita umenya ko uwo muntu hari ibintu byinshi adashaka kumenya kuri we cyangwa se adashaka ko hari ibintu umenya ku nshuti ze. Rero uyu muntu niba ameze gutya, tangira urebe kure kandi urebe neza, ucunge neza uyu mukobwa nta cyerekezo afite kuri wowe. Ndagushimira cyane rero mbikuye ku mutima wakurikirana ibiganiro by'Isaro TV. Ndagushimira cyane wowe wakoze subscribe, nibutse abatarakora subscribe gukora subscribe, hanyuma rero ugahita ukanda kuri iyo nzogera ukareba ibiganiro byacu buri gihe umunsi ku munsi, hanyuma mukomeze mutwereke ko mwakoze ibiganiro byacu mukanda like, hanyuma mwandike muri comment ibyifuzo byanyu ibyo mushaka. Nshimira cyane mwebwe mwakoze subscribe, mwebwe mudukurikirana abanyarwanda muri rusange bari mu gihugu
gihugu cyacu abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndetse nshimira cyane ari muri Amerika muri Canada ndetse n'ahandi nshimira cyane rero mwebwe inshuti zacu z'abaturanyi b'i Burundi abari muri Kenya abari n'andi hantu hose hajya hatandukanye ndabashimira cyane kuba mukomeza kugaragaza ko mudukurikirana kandi mukurikirana ibiganiro byacu ndakwizeza nashidikanye rero ko tuzagwa ibyiza kuko mubereye ibyiza mukwiye ibyiza mukomeze mubane natwe kandi mukomeze mu ryoherwe n'ibiganiro tubakorera turakunda cyane murabimenyereye ko ari ngiye bora tuba turi kumwe mukomeze mubane nanjye mu biganiro bya hano ku Isaro TV mukomeze mumpe ibitekerezo mumbwire uko mubyumva uko mwabonye ikiganiro mu byandika ngo hasi muri comment hanyuma dukomeze tubigendanemo neza mukomeze mugire amahoro nyagasani mukomeze muhahe muronke kandi mugire guhirwa mubifashijwemo n'Imana mukomeze mugire ibihe byiza turakunda cyane.